Ho, umva rero kakabwa, tugomba kugurisha aha hantu tukimuka. Ubwo aha hagiye hasigaye iki? Ni uko mama nyine atari kubitekereza ngo inzu, ngo baraduha make y'inzu, baba baguha make. Tugomba kuhagurisha tukava mwaba barozi, urumva? Ejo Abarozi baraturembeje rwose. Ejo bundi rwa rukecuru rwaraje, urumva, ndubona ruturutse ararugugendera. Rwande? Rwa rukecuru rwa Nyiramasaso ngo ruje kuturoga, urumva ndetse avuga ati ako nanze kubikibwira, urumva, kugira ngo nyine kitavuga ngo mujye kwimuka, kugira nyine kitaza kigata kituroga vuba vuba. Ku mutima ndavuga ati okay, ntacyo ndabihisha, urumva, ako nitwimuka turaba None si ko mvuye ku gasantere uri hano, ba mama bari Bari mu nzu. Bari mu nzu. Gusa turacyakora iki muri karitsiye? Mwese wabahamagara. Mama we, twimuke, twimuke, tugomba kwimuka, ibintu byose dusohora, uri kumva? Biraho birajunjamye, usobanura ni ababyeyi. Tugomba kwimukira. Ubu narakubyaye, uri kubona ntari umubyeyi wawe kabisa. Ntabwo wambyaye. Kuva kakabutura 70 dusohora ibintu. Iyo migambi murimo ni imigambi. Tugomba kwimuka tukava mwaba barozi. None si pa Aba barozi si babatwaye? Abarozi badutwaye kinini, ntibandoga ngo apfa ndaba nungutse se. Upfe. Hanyuma si abapfaga bose Ugeze kuko babaga babarose none? Uba ugeze aho ngaho uri kubona warishyuye. Uyu ntabwo nishyuye, ariko si none ntibandoga ubu umushinga wanje wo kuba umusirikare nzaba nkunyugiyemo. Nangwa kigali ubu mu rugamba ugasanga Wakuvuze ngo tubana abarozi. Yagize ngaho wumve, ngaho wumve, savuze ngo bazabitekerezaho, ndebera. Ubu i Kigali twabarerayo mugakurirayo n'imirire y'aho nzi. Tuzakura, tuzakura. Habagayo ubugari bwa magana 200. Bwa 300. Bwa 300. Nose ubwo ariko mubonaga hano twagiye ubugari. None i Kigali ho nta nubwo bajyaga n'isombe, ariko ino twebwe turayijyaga, twagerayo tukajya turarisha n'isombe. Bose mubyumve vuba pe, mubyumve vuba, twimuke tujye mwaba barozi, sibyo? Cyakora rero sibyo, hari aho ndi kubagarukira. Bwanyumvira n'uyu nawe rero. Ambasi. Mama, mu bitekerezo gufata vuba. Icyemezo rata, igitekerezo canyuze ahantu ndi kucyemerera. Urabona ukiri mutoya, bakuroze kabiri. Ngaho umva none iyo mpfa. Nawe bakurozeho rimwe. Yego. Niyo mpamvu Tubahunge. yabaye mugufiya. Intera twari tugezemo twasubiye hasi kubera iki? Uburozi. Uburozi, kubera amafaranga rwose bwagendeye mu kubavuza, ntabwo ubizi. Amafaranga kuba yaragiye nibyo, ariko si ko ujya twakimuka. Ubu se kuva icyo gihe babaroga bongeye kubaroga, nyuma ko twatsirikisha. Ntabwo abantu baratinda Kwizima. kucira. Twimuke, twimuke. Inzu ko tutarababwira ngo muyitera tuyijane. Se ko ndi kubona abana babishushemo kurusha ababyeyi babo, mukeneye iki Kigali basi ngo mbagezeyo? Mujye murava kwizima, twimuke. Rero aba bana bacu niba bafashe umwanzuro tugomba kuwubahiriza, nanjye ndi kubashyigikira, twimuke. Iyi twimuke. Okay, sohora ibintu, sohora ibintu sha. Jekwa mwaba barozi sha. Wababonye. Mwaba barozi ni nabyo byose byose. Naryo rizane turigurishe. Risohoka. Niryo riravamo ibintu. None risigara Niryo riravamo ibintu byo amafaranga menshi. Akuzi kandi byo byose byose musohore. Ako wararambika rirabi. Yego, kugira None y'amatora. Yamato nayo yizane. Iziko komere zisubizayo, turazijya tugiye. Turabigurisha. Zisubizayo wa mahera, zisubizayo wa Turazigurisha. mahera. Oya, mwihore. Turazigurisha nazo. Turazigurisha. Ngaho n'amatara murayigurisha. Byose byose. None se natwe turaje turayiryama, iyi nta nayigurisha mwa? Oya, rero ntabwo turayikora naho ibi. Wagira ngo i Kigali bizarara ku mifuka. Ibi tuzagurisha tuhahe tugeze. Tugomba kubaruhuka. Mugire vuba. Mwebwe muri mu mudabango muzi ngo Hatagira icyo musigamo. Byose byose. Bo. N'intebe. Oya. None Akabara agasuzuguro. hari ikindi gisigaye? N'iri cupa naryo baduha n'ijana naryo twakemera. Nubwo hari Mbagisigaye ni igiki? None ndaki wasohoye rwa rudo rwasohotsemo. Ugenda usohore. Ibintu Urushishemo igikari. Mwakavuze tugiye. Urushishemo igikari. Umva se, kandi ukimara kuzimena uhite uhata abantu zimenye. Zitanukira abaturage. Tugomba kwimuka Ziso rwose. ngo atarazambara. Zibisohore byose, bisohore. Ese nanjye kuri kuntora urangurira. Icyo kigofero. N'ibyo birato byose musohore. Byose byose byose. Iyi radiyo nto ndayigurisha da, ndagenda ndakubwira. Wayijyaga huza iki? Oya. Nkanjye. Ntaho turayigurisha, ndagenda tukumvira amakuru. Byose tugomba Wagerayo gusohora. sinkajya kugura iyindi radiyo. Oh, ubwo se birangiye? Hasigaye. Bo, hari ikintu usigaje mu Ntacyo. Byose turabisohoye. None nibi barabigura. Ibyo barabigura. Ibyo turabigurisha. Ntabwo ushaka. Turagenda turi kubirya. Bakarindwi barabigura. None inzara nitwicira mu nzira. Nta duce mushaka mugende murabica, niyo mvuga nti turayahaha tugezeyo. Izi kokombore zo umuntu araba ari kuzihekenya mani, uzi zose wazigurisha. Iracamukamwa kuva ejo. Kabara dore niyo twe twibagiwe. Nangwa murabisigamo. Mbo. Igikurikiyeho ni iki kirere? Ndagije none. Yewe. Oya. Umva, si nk'ibi ngibi. Ntabwo yaje mu gikapu, shira mu gikapu. Umva, niyo mutanatekereza, sibyo? Ibintu byose ntabwo twabijyana i Kigali. Turagurishamo bimwe. None ni bande barabigura? Icyo turajyana ni matora. Ibi bintu biri mu mufuka. Oya, wa mugani ni byinshi. Ni byinshi ntabwo twabigezeyo. Iryo gare riri kufatwamo. Ibi, urumva? None si ndagireba ni iki gikweto cya papa tu uzi uko kigiye kumuka. Ibyo wabijyana i Kigali, i Kigali bambara. None murabitwara. None shira intebe mu gikapu nyine tugiye. Mbese nabibaka murabigurisha, muratwara ikimwe imyenda zanyu nazo murazigurisha. Bo. Mubyorganize neza murebe ibyo turagurisha n'ibyo turagurisha. Imyenda nazo mwazipakiye. Ubu si iyi baga, iyi myenda irimo nayo, reba nk'imyenda zanjye nazo mwazisohoye ibyano wagira None si n'ikarisungu ubu nayo bayisohoye sha. Gaho ndebera cama mu wajya caravuma. None iyi baga natwe tuyisora tugiye kurira imodoka. Umva, Tujye kubanza kubana ibyo kugurisha, hasigaye imodoka niza dupakire ibyo turashaka. Ipakize ibyo turashaka. Imyenda zanjye nazo mwazisohoye. Mutangire mubijyeho kugira ngo mudasonza. None ikibazo si ninde urabitwara? Twebwe kwa karindwi baza bagura ibi bintu. Izi ntebe. Uyu mupira ntakabona Nabyo mu mukene ngo tuwumihere. Ni ukwangira mirimo bose tubabwire. None pa none muza yaje kuyigura. Suzana. Suzana uzaza kuyigura. None wowe kutamubwiye. None turagenda. Namenye ibyo mufitemo se. Katuje Kurarugura nabwo mvugayo. Oya, mu mushaki. Wekenyaga kokombore gusa. Tuje kumushaka. Mugani nyine amafaranga twagendana afite ko ari makeya, ariko wenda yaduha makeya agasigara nk'uko twabonye twahumumure. Ibyo bura kwa karindwi. Kwa karindwi kwa nyiramirimo baze bagura. Bagiye. Vuba vuba. Dusange makuba mukiriye. Iyi modoka yaje. Uretse ntayo yaje. Nishimiye kugikira ari ndabigutura. Uretse kandi wari umuyaye. Ndi kugira ngo ndebe kurabyagerega impamvu abagore baba bazi ubwenge. Hanyuma se ukaya umugabo wawe agomba gufata icyemezo kuko Sinagenda nambaye gucyarana ako ndaho. Muno harimo n'imyenda narangiye no gupakira. Sinabone mu basirimu. Urasha y'ibitenge ntabwo mbizi. Ningera i Kigali. Nzatamba agasimba. Mbe karindwi we. Karindwi. Karame. Ziwabyukiye hera. Nabyukiye mu kabande njya kugura ibijumba. Uba wicaye hano tuganireho gatoya mu gatondo. Mbese burya nabyutse njya mu kabande njya kwa ibijumba. Nawe. Ntabwo no kubyutsa mu gitondo. Akantu k'amabutse turabona ibijumba nawe ugakwisubire. Mbese mwana wanje ariko ubuzima turimo kugira ngo twagire. Umuntu yarariye ibijumba, yirirwa ibijumba, n'ejo bundi arya ibijumba, amajoro abiri rwose umuntu ari kurya ibijumba, ukumva wowe ibyo bintu byaba ari Ubu nyine igihe kizagira mwana wanjye ntabwo ariko tuzahora Wenda nk'ubu Mbese uzi ko hari igihe tuzarya neza. Nyine mwebwe muri ingungu hano rero mfite amafaranga ariko turya ifiriti kuri Noheli gusa ibyo bintu ni Ntushake ibyo birya ryari. Niwe wenda mu cyumweru kakarya kabiri. Mbese ko mbabona nawe kujya gupagasa nturi ntugire icyo uzanira basi wenda ngo wanamfasha kubona nicyo gihe. Uretse kiriya gihe nagiye gupagasa umukobwa akayanyaka ikindi gihe ngari na Ariko sha mwana niba wishyira abakobwa b'iki gihe nta n'ipantaro uzigurira wa mwana we. Mbese umukobwa ko yaje akanzu guhitamo agahita ati nguhaye ibintu mfite byose ntiyabigenza gute. Ariko mana none naragenze nawe iryo nagwishije mana iri shyano iri shyano. Mana baravuga ngo hari ibyaye ikibazo kugira ngo kirakirigata. Uzavuga bityo uzabyumva bizavamo. Dore ubu urugero ugezemo bagakwiye kuyambika neza. Byibuze nta nawe bakwatse mwana wanjye. Nawe ukazajya gupagasa ukavuga ati wenda nzajye nambara agakweto keza n'ipantaro. Mama rero nawe ari uri njyewe. Dore nk'igihe cyageze cyo kumubaza n'umugore. Umuzana aho namuzana ariko nawe uri njyewe. Ntabwo umukobwa yagusoma no kwitama ngo ati amafaranga yabitse mu nzu yabitsemo ibigize. Dore ni gupanga ko wenda nazagushakira urushoro ugacuruza. Urushoro. Mbese uzabishobora? Abo bakobwa bari kugushuka bakagusoma ku itama, bazaza muri botike wicaye, ubu ntuzayibamarira koko. Wenda kumubonja akabombo nakamubonja. N'umubonye akabombo n'ibindi uzabimuha. Akabombo nakamubonja. Ubu nari ndi kuvuga nti ndamutse mbonye nk'inzu ahantu nkazayikodesha, wenda nkazayigushiramo ukayikoreramo. Icyo gitekerezo cyo ndagifite. Nyamaze ako gatekerezo kaba ariko nkakugerageza, ariko nakumva nzemeranya rekure ni ukuri kugira ngo ndebe ko umaze gukura. Ntabwo nazongera kurya ibijumba, agafiriti ku mugoroba, mu gitondo umuceri, ejo inyama, nahinduranya buri kanya buri kanya mpinduranya. No kongera kurya ibijumba bihita bivaho. Ngaho unyumvire, ngaho unyumvire. Ibintu byose ni ukwigomwa, abacuruzi bose niko barya neza. Ubwo uzacuruza ufite uzaba ufite iyihe ntego? Yo kurya nkabyibuha. Mana y'u Rwanda, ngaho unyumvire. Kwa karindwi, kwa karindwi. Komera mwana. Komera cyane mwana. Komera mama kandi. Umukuza ngo gwebe yamuvuye. Oya, ubu ngubu tugiye kubavamo. Tugiye kwimuka. Mugiye gupfa. Ngo mugiye kugira gute? Ngo muvuga mugiye kugivamo. Musi murapfuye. Yapfuye. Umva se mwumve neza. Ukimubwira mbere y'umuziki. Uvuze ko tugiye kubavamo kandi bitaba mutujemo hano ngo mugiye kandi mutujemo. Tugiye kwimuka. Umva. Bo. Si waguze inzu yo mu rugo. Nako suzayigura. Niyo bigeze. Nese wabwiye papa si hano. Mbese gahunda zose mwaga muzizi kugira ngo ni papa wawe tuba tubiziranyeho n'abana murabimenyaga. Umva tuve mu magambo menshi. Kuki turi kubashaka? Utagira gihe nyine arwaye na papa wawe. Yabisariye. Nje ngira ngo nigende yibaye ikoreye agacupa duhuriye ahantu yari yagasomye. Ngira ngo ni ibintu by'umusaza uri aho ngaho. Aravuze ngo munyaruke iminota ingana mwe mugarutse. Ya nzu ngo kwishura. None se mwe mujye guhoba. Nariraga murari. Naje cyo kunyonga. Nabura byose. Aha sibwo yazibonetse. Wahe no kuzajya kurya ibijumba unabisezeye. Imijonjo zishukunya mu murima. Biriya bijumba byose fresh biri mu nzu byose biyoragura ushukunya muri wose, ntabwo nzongera kurya ibijumba. Reba urumana ko tugenda no kuja i Kigali. Kirabizi. Ariko we ubu tujya kuba basiye mugiye kuja i Kigali. Uzohera kwambara ibi byenda. Ariko humura. Urubuga rufatiye i Kigali ngo bazata bamfunga nuko udandukura. Ubwo mugiye kuri Kigali abakiri i Kigali nanjye ndasigara nyoboye inama. Ugiye kugura ibikoresho byari byose ugiye kubigura. So niba murakinga mukinga tugende. Tugende ubu ngubu turi gukererwa twasanga bisi yageze. Basi byose mwebwe nubwo mugiye kujya i Kigali ngiye gusigara ndi umukire. Byari ibikorwa byawe byose wateretaga ngiye kubyegukana. Mugire tugende kandi byose ngiye kubishaka umutima wanje. Bakagaca mukangana ndakizana. Ndagisha muri botike bagiye kumpa. Narutekerezaga ngo uru rukuze niwe ngo ruzasigara rugutereta abakobwa. Utwoge tugiye i Kigali. Tuzaja turoza nk'imodoka z'abakire. Umva Karin, mwajya twagenda. Mujye tugenda mujye kugura biriya bikoresho. Nta kinga ariko kinga. Basanga babijyana. Tujya guca no kwa no kwa no kwa. Ubu mugiye i Kigali. Cyane. So ubwo natwe tuba twigendeye. Iki kigori wenda byadukereza ubusi reka kimaze. Tunabasaba gongara. Turi abantu turi abasirikare. Mbonaga mumeze nk'ibigwishi. Nifashe nka matera. Tugende. Mana umuhungu. Tugende kandi kabaye nakize hano hino iwacu. Nakize. Yewe nta nakinda. Ehe guca tugende. Shakira iyo kiwakiri. Caraye mu. Ko iyo nda yawe wa muhungu we ibyo bizava. Abandi muyigiriye ikigarura cyazaniye nyenyenye. Zizinjira urabiryushe. Urabiryushe. Nimba ari umwana mfite wenyine sibyo ni ngombwa. Bo dukone bari gutindayo nabo kandi ubu ngubu twakagombye kugerayo hakiri kare. Njye mfite ikibazo cyo gutinana akazi kawe ndikumva inzu yanjye ntayisiga reba nisokozaga ndi kwireba. No taje twaguriye isumba iyo tugezeyo kuko gusa nuko bari gutinda. Kandi kubera iki? Baze n'urugendo ruhari. Wagira ngo bababuze. Twari rwo rukuru rwo bajara kuri ibintu ruri kwihuta. Kubera kugenda rakuruka. Nako. Ewa tugiye kuri Kigali. Ubu abantu bari gutambuka bari kugenda kubireba. Mama! Babazaje. Babazaje. Bo. Harya. Oya. We wareka Ntabwo ari iyawe. Mumeze gute? Murakomeye. Wowe uzanye umujinya ubaye. Muraho neza. Uri ibintu kidahawe. Yego, nikuminuye nabi mayo kugira Wasubira hariya tukabagurisha. Ninjye n'igucye kindi twaje tujye kugura. Akuyu mwana ni umunyakavuyo. Ibi byose ni ukubigura. Iyo matera we kuyifataho mwayisha yako. Kandi ngo harambike. Muhagarare hariya. Mugere Sisi turabigura Mwebwe byose. muhagarare hariya. Muhagarare hariya. Ibi bintu umuntu yabita. Ibintu byo kubagurisha rero. Bahagarare hano niho barareba n'izigo kombora ariko. Muri kumva se? Ngwino hano sha we Suzana. Ni Suzana. We Suzana muze muhagarare murebe hano ku kombore zirahari. Dore niba ufite n'ikibazo washura nayikoreye. Turebe. Bo ibintu tugiye kugurisha. Mu birobanura ibyo baragura bishyira uruhande. Zose nkabura na kamwe nzajya. Hari. Oya ntabwo zimeze neza. Tugiye guhera ku iri gare. Iyo gare barajya 90,000. Uceye igare nawe wari kuzi. Ni wari guza se. Nani ari kugurira wagitwewe? Waramaze. Njye ntabwo hano naje nje guhaha ntabwo Nanjye naje. kwihekera ibaga ndi kuva muri kuni. Muhahe rero ibyo murahaha. Ndagije. U Rwanda ruruzuye. Abakira ko muri kubakubita ubu. So igare muragongahe? Iri gare mushaka amangahe? Yewe sha yewe n'abantu ugiye kujyana iki ndaba ndareba. Tugiye kumanza. Urebe. Azakabwa uyu azakabwa. Kaka umva. Ako mwaza. Arakaze ndamuzi. Mwebwe mwarinyise ngo kaka. Ndagije. Washa kuba kukombora washa Umva kugura. se nyine. Ariko se wagenza gake wa muhungu. Tugiye kumanza urumva. Turebe ko ari nzima se. Mwana yanjye. Igare muragongahe? Mama muri gutinda. Bisi tumusanze hageze. Uri gukubita abakiriya ngo ndi gutinda. Ngaho Ngenda genza gake. Iryo gare Ese kujya bagwake ibyo basanze bako muri gwakenya nk'ibikuru. Bo iri gare muragongahe? Tujye kumanza tugurisha igare urumva. Ahubwo tujye kumanza tugurisha iri gare sibyo? Amafaranga baraduha ni njyewe nawe gusa aba ntabwo birabareba. Ni umutungo gwanyu. Tujye tugurisha. Ntabwo twe twari baguze. Urumva? Iyi matera turayijana. N'intebe. Oya turajana. Subiriza inkweto. Akubwo karindwi wabaye tuwaje urumva. Ko mwaje kugura izo mwaje. Ntabwo yasinze. Uzi amafaranga iri gare muraduha? Twagiye mutubwire ku iri gare. Muraduha 50. Oya. 50 ha. Iri gare turabaha 5000. We ni 10,000. 5 twari kodesha. 10,000 ndabibaha pe. Nabaha 10,000 umuhungu wanjye azajya. Ntabwo tukubatesha agaciro natwe. Harya ntabwo ikigali umuntu yarigeze ayitwaye. Oya. Ese iri niryo mwajyanye i Kigali? Mama yicaye hano. Ngaho gira 30 raba. Ziga Muzehe ntabwo hano naje nje gukina ndaguha 20,000. Ni 30. Ni 20 pe. Suzana ari mukuri gare twariguze 21 reba imyaka yose murikoresheje none umugambe. Ajya ngo bari 20 nayo ntunayareba. Nta kibazo 20. Okay, rishire ku ruhande. Umuhungu wanjye Rambika. Rizane hano sha rizane hano. Hari. Ahangaha. So ntacyo mwishyura. Ntacyo. Umuhungu wanjye babonye igare none ntazajya. Bo izo ntebe rero. Ngiye gutesha kunyonga. Ntabwo nzongera kujya mbona ku kirago. Have ibi turabijyana. Have ibyo turabijana. Njyana iyo matora turayigura. So izo ntebe. Oya matora ntabwo gusa twayo twaguye. Turarara ku kise. Mbese hano bagiye i Kigali ni ngombwa ko mujyane n'ibintu byaje. Ese Kigali bararaga ku Kigali? Izo ntebe muragongahe? Izo ntebe murazangara. Dore ni intebe ebyiri za chaise na tuno tubaho na gataburete. Yabaye 5000. Ye? Zarashaje. Kugira ngo dukoreshe ziteze na verine sha. Uri kugira ngo hari ikibazo. Ugiye ngo nuko nimutse nazimukana ndakwiya. Wazijana. Wazijyanye i Kigali. Zijana. Umva aratereka amaguru. Niyo tutazijyana twazitiza umuntu ariko ntabwo baduhera. Izi ntebe zacu. Urumva? Uza gutungura iyo base sha uyimenye. Wampora. Iyo wicaye urasura ukumva umusuzi uri kunyerera. Izi ntebe muraduha 10,000. Muri kumva? Mugore 10,000. Muri ko muri kugurisha ibi bintu mukugura n'ibimana. Tuzigurishirize nk'abafana byana by'iki gihe mwabayemo. Mugana na baraba. 10,000 muzitwara. Aba bana ntabwo ari bo bene umutungo ntabwo bo muragura. Cyangwa uri kugura n'ababyeyi babo. Aba bana n'ubundi nibo bari kubitera. Mureke tuvugane. Izi kokombure zo. Umva ibiro birimo. Ese ubundi umuharenzi ibiro 10. So nyamara tugirisha bisi ishobora kudusiga. Muzehe. Ese bamugura n'izi myenda. No kokombure ni 1000. Igihumbi. N'icyabiri. Igihumbi ushizeho na bitanu by'intebe. Bitanu by'intebe. Ariko intebe nimwe mwazigurisha ni za. Igihumbi. Iyi ntebe yonyine nayiguze 7000. Mumbwire ya nyuma mushaka. Izo ntebe rata umva. Mwata izo ntebe rushira 10,000. 10,000 nanjye nibyo ninavuze. Ngaho nibabyishyure. Kaka bwasi undi muntu aba yifashe nk'ikibi. Ikubite ni 20 by'igare. Ni 30. Cyabiri cya kokombure. Ikubiteho 31 y'intebe. 200. Ubwo bibaye angahe? 31 200. Wateranyije neza. Neza. Mirongo ingahe? 31 200. 10 by'intebe. 20 by'igare. Icyabiri cya kokombure. Mwateranye neza. Tekereza inzu yanjye ndayisigasha. 100,000. Ariko urufunguzo rw'inzu nanda rwanjye. Ntabwo mufite ni 25,000 mwe nibyo muraba. Abana banjye bari. Mu mutwe wawe ni 31 200. 100,000. 31 200. Kaka pe namutangiye amafaranga. Yenge kuvana iyi nzu rero ntagire uvuga. Urukundo ntabwo nanza nawe. Abana banza ukwishyura ayo nta. Sinayanye. Naya. Cyane nzabishobora. Hamwe n'inzu yose yarikuzire hamwe. Nta kibazo. Muze. Kuri kode. Iyi nzu yawe ngewe munongezeho. Reka tujye kuvugana nk'abagabo. Twavuganye. Aba bana bafite akavuyo ntabwo twagira. Shinga bende kubicunga n'ibikoresho. Ibikoresho. Kaka. Muze muvugane. Kaka. Dore niho mukuru mfite. Umwe mwacunga ibyo bintu. Kakavuga. Mvugane. Wenda mfashe gufasha iyo rasi. Naradiyo ntabwo turayikora. Mvugane neza vuba vuba. Kaka. Ramu. Izo ni kujana. Wongere. Abazi kuzavuga. Izo ni kujana. Ese uko ufite amahane hano. Kaka rero. Murambwira mu matwi. Dore mugera akavuyo nana naki. Mugerageze mugende mwitonze nka hano tugiye i Kigali. Urumva i Kigali ngo koko nta mashyamba wabaga urumva nani ahubwo utarajyanye ko uri kuvuga turajyanye wowe Nzaja muzaja hanze. Murambe. Amazu uri kumva koko i Kigali ngo habaga amazu gusa urumva nta n'urutoki rubagayo ngo iyo ubonye umukobwa ngo mujyaga hano ngo mukagira hano nese ibyo kugira nibyo tugiye i Kigali wavuze ko abagabo bari bwamagana. Ntabwo igihe bavuganiye bari kuri kimwe mu nzu. Kandi bizadusiga mu mikino. Bisi se twe dufite amafaranga twakatisha n'iyi. Baratumye dusiga. Baduhaye makeya ko ari ranga. Yewe tumvikanye papa ntabwo. Bamwamwishyura. Amafaranga ndamwizera garabyanjye. Zana amafaranga ari. Twagiye. Urasana ibaga tugende. Zana amafaranga. Amafaranga yayambaye. Amafaranga yayambaye. None se ibi bintu twatereye. Ubwo se mwatoranyije ibyo tugiye kujana. Uraguha n'urufunguzo rwawe. None ndagira induru dutwaze ibyo bintu. Birabananira. Oya turabyereza. Ntabwo ndabona ko batamenya n'amafaranga n'ibyo yatwaye. Umva rero. Na nyoko nari maze kubimubwira. Kubera ko ari wowe mukuru mfite, ngiye kuguhaho kwaya amafaranga bishyuye y'inzu. Noneho kugira ngo njyewe ntayo mfite bayibye, twasigarana ko ndaba naguhaye. Nawe bayakwibye agasigara ako ndaba mbitse. Ngiye kuyaguha. Wumvishe? Na nyoko nawe ndamuha. Ariko ibi bintu none ibi bintu nzabitwara. Ibyo bintu niba biri kubaremerera ushaka umumotari. Urabitewe harakamukitwa yaka kaka ni kakaza umusatsi kabaza ukuntu. Akandi gafite ubwisho Wakati aba ucarya agasiyabiso. Mugende rero ntabwo ako ni wabo inzu. Ukwiruka dushaka gutwara hano mu mugenda. None Ibintu dutangira. Abantu bagiye i Kigali ikintu mushaka Kigali. Tubahe cyane mucanye. Tubahe bibiri ngo nzara kwimate. Sunika abandi. Abantu barukamye mu bwonko. Sunika. Nuko abasigaye turamuha urufunguzo rw'iyi. Ahubwo tugane sibyo. Waragenda ukava ngo ruhare hano. Kuko nurajurikinga. Yewe ngiye kugusunika ariko. Kamanze nawe. Murenza ako gasore. Sunika. Ariko bazamenya no kunywa. Yewe ujye kumutara mu muhanda. Ese ikarera motara cyangwa? Bo, ngo n'ikindi kintu gisigaye kari agahungu gakunze gucacana mu Umugabo we. Imwatori yo mu Imana yo Oya. Wazaje mu isoko. Inyuma urazaza inzira Isoko ryagize, isoko ryagize. Ntabwo twakugira ishuri zacu. Kari agahungu gahamagara. Gahamagara kari agahungu. Kagira gute? Kaza katwaza ibi. None ibyo babyishyuye hapana. Niyo yabivana hano. Uramuhamagara. Umuhamagara. Atwaza ibi. Kuko abana bafite amafaranga. Kimuzi iyi minota irananira. Bamaze kugurisha inzu. Ubu nko kwa Karima aho batubona tugiye i Kigali twayica amatera. None tutagera mu munsi. Aho se babimenye? Babimenye. Kwa Karima! Turimutse! Ntabwo turi mu cyaro, turi i Kigali! Noneho urubyeyi no gutabaza. Cyane ariko babimenye. Ese niba rero Yemwe yemwe turi i Kigali! Cyakora imanza ntarabageza. Twabaye abasirimu. Ugenda urusengera imva inzira y'abana. Ibi biganiro ndabigeza. Arareka! Uri hasi! Ntabwo uri ku kazi! None se mwana, niba narakoze ibyo Azaba muri gare! Tukamufunga. Tukakwishura! Ahubwo bazakishyura umuhungu wawe. Banguka! Muri gare twawe. Banguka turimutse! Icyo kiraka. Tuvuye mu cyaro, tuvuye muri ba barozi! Niko kompore. Yego, aka kanya! Ubwira no ko abarunguka mwana. Ubwira n'abarunguka ko twimutse! Sawa sawa banguka, nyaruka nyaruka! Ubwire n'abamushari wawe ko tugiye! Garaje. Ako yabyumvishe. Yabyumvishe ntabimubwiye. Ubwo rero umujyatsi yaza akambabwira ikintu tugiye kugenderaho. Sibyo? Ntabwo tugiye guseba mu rugendo mu modoka. Nakwishyura umuntu uza. Wareka abantu batubwira uko. Banza nawe ubu. None ni ukwitwararika. Nta kuvuga ngo kakagwa, nta kuvuga ngo runaka. Nitunagerayo ubwo Mumeze mute? Kaje. Komera. Kaje. Umuhagaze guca si ubwo nta n'ikintu muri. Wisuza sha. None. Reba urunago wajya bararute. Gute? Reba umuntu umugabo wambara ingutiya. Izi zizo zigezweho sizo zimberaga bundi amapantaro garacagezweho. Ibi bintu mbere yo kubigeza kuri gare turaguhangara. Umwakwirirwa mavuga izi mizigo na ibi bikapu. Izi si bitanu. Nizameye ko twimutse. Izi si umamagaye uri kumbwira ngo mwimutse ngo turaguhangara nyine. Nyine ni amafaranga 5000 ubwo mugire mwe muhuye no mu kazi. Turaguha 500. Bora 5. 5 twabwe turunguka ngaho. Kuvana no kubigeza kuri gare. Akazi nayo ndimo siko karamemba ngaho. Vuga duhamagara undi niba nta Ni 500. Sha mwana mo. 500. Rakasha 500 ubwo nanasubirayo 500. Ntabwo bikureba. Waguze inzu waguze ibikoresho ntabwo bikureba. 500 urayarya. Ntabwo 500 nayajya ubwo nje nisubiriyeyo ubwo ngubwo niba Ngo ufate isenye. 1000 ikorera. 1000 sungi fatera mu mibyo oyajya ngo mube muretse. Ngamuzane. Ariko nyina murangurira kunjye nye. Kwara. Fata 1000. Ako simba. Kwara. Akaswira. Byose. Ese umunshireho neza. Niki gitware ubone ntamubaza. Abifate neza reba. Mama korere neza nawe. Ako simwa mubicireho neza akagahumbi k'ubusa busa mugiye kumva. Bo. Tugiye i Kigali ndagasa. Sabara Urarebera hese. Tugiye i Kigali we. Mushiraho inyuma. Simuzi ko ndi kwa Siteri sinubwo ndi gatoya. Twagiye. Ubwo rero mwemeretse. Rero umva nawe. Nuko umara kugera i Kigali. Turinde sha utabinyereza. Sibyo? Ntabwo uzaje avuga papa kakabuka. Nani uvuge mama kakabuka. Nta kuvuga ngo ndakarika ngo nangwe iki. Mubyo mube mubizi. Ariko kakabwa yarakwiye kubanza yakoga rero. Shima. Twaba turi gukerererwa kirongera. Shima. Shima ndagiye. Saba rero. Ntabwo tuzagaruka mu cyaro. Ubwo tuza turanyaruka tukanyura mu kigo turakugeraho tugusure nawe. Gumana inzu yawe. Bari. Ubu tuvuye mu barozi. Saba rero. Ubu tugiye i Kigali mu mutwe. Kakaga twagiye. Arabona yanyaye hariya munsi y'urugi. Turabibona. Bo, ngaba. Mbere y'amahoro. Unangiye inzu nyine yabaye iyanjye. Korani bakoma kunika mwa. Yo. Ni Kigali. Yanyishura n'ababanyo. Ariko ubundi mureke mbabwire. Mwese muzumva amarangamuntu. Muga. Mwese muzumva amarangamuntu. Hari waba yisi. Nishaka ture. Tumwishake. Irimo yanjye. Indangamuntu. Kandi ntabwo tugende man tugende. Bari kurabakara basanga yacyari. Ayirimo. Ayo. None umvira. Muri nje kuyireba. Ndebe. Ngaho nyaruka. Shabisi kadusera. Ubwo muba mundi ntegereje. Nyaruka. Nukuri papa. Nyarukange. Ntayirimo. Ntayo. Afana ameze nk'uko. Reka ni namwe mwamushakaraza mwaburi tugiye Kigali. Reka sinababarira. Ubu imodoka dusanzwe zagiye tukara muri gare. Ubwo ni kuvunika umuranyishura. Aburambitse sinubonye. Ngandebe. Ye mubinkoresho. Urapfa n'amafaranga ndababara. Ko nanjye kunanirwara. Andebera simunyiciye akazi. Ko wabura sinakagiye kudenga umuntu. Sijama no kwa kukamatura ubuhumvu umunyenga wawe. Wajyana n'amafaranga ukorera. Ariyewe nakubwira kugapyetaraza se. Kibazo sinakawe. Ari kuzikureba n'ibintu babishoboye. Ameze nk'uruwije. Muri kunicaza hasi nkari. Ubu tuba tugeze i Kigali. Uzi yaba ari nkanjye wayisize. So ariko reka mbabara tukigera i Kigali akantu ka mbere turakora ni hagati. Tukigerayo. Jewe. Nyamwumbo yarara cyangwa ni igiti cy'inyoni. Ntabwo igiti kirimo inyoni. Ntabwo mbizi. Ntabwo wari kubona. Ntabwo umuntu wageze cy'inyoni ngo ndaje. Jewe nigera i Kigali nigera ndaza kureba indege ahantu zigwa. Ajya ngo ni za ahantu zihagarara ku indege. Kanombe bahita Kanombe. Dore ku ndege kuko nta telefone mfite. Uzajya ari ikizamini. Nsanze wa mugore yatwarwe mu bisa. Nusuko wayitayemo. Ubwo hari kubikana amafaranga. Amara gake mwose. Ntabwo wemerewe kuvuga ugomba kuyikora ukagenda. Ni ngombwa ko mumara agahatomwa. Akakubura ashakira mwagishuye 10,000 nka. Kora tugende. Ntabwo bintu. Kuma mukorere neza. Kora wa musaza we. Abantu. Abantu. None y'amafaranga nakubwira ndaguhaja nayaguhaye. Najya kuyamba. None siko nataye nangwa bakayanyiba. Twabicutse. Murebe neza. Mumenye ko ndi kuvunika. Oya nayarebe. Mumanze mu magambo. Iyo ndakumenya ko ndavuga ku byo bimeze ntabwo niri kwemera kuvuga. Iyo ureka kuvuga none ntijya kukubyara. Muze mumanze no kunyisha amafaranga gambere. Muze munyisha amafaranga gambere. Amafaranga urayafite? Ni kugabura mbesira. Kirafafa yamere. Ariko ari yagabye gukina nabyo. Ongera unshimire. Ntabwo da. Wakonyoka nshimire. Ibintu nabifuza. Gushima nshinga umugoye wawe. Toka wandegera. Umugoye wawe. Ibintu murabijyana byasangiye. Ntabwo naguhaye. Ya mafaranga. Zana amafaranga gira. Mwanyibutse niba nahaye inyukuro. Ntabwo ari wayabitse. Kugabura n'ubu. Iyo duheretse vatugenda umucyo tutageze. Shaka neza. Shaka neza. Ntabwo imifuka yose nyunyuze mu ntabwo. Ubwo ushatse kuvuga iki ngere? Ushatse kuvuga iki? Muze mwamumereza amafaranga. So waburatse umuntu wawe. Je mumereza amafaranga gawe. Bawe ikore gusoma amafaranga wone ari mfi. Watuza akagabo. Shiraho n'ico gikapu. Amafaranga mana yanje. None ngataye si hey. Nuwabyaye papa wava mu ibyo bintu kugira ngo ndasize mu mufuka tukiri mu nzu na wamuguru. Banza inko bwaguye n'irangamuntu. Nisiyo ntabwo ibi bintu byumva. Kandi noneho gusidusiyo yayadu. Hajyana miliyoni ngahe? Miliyoni n'igice. Kandi nta kimwe tukiri mu rugo. Nta kimwe tukiri mu rugo ngo kimerezeho makeya kirabyanga. Miliyoni muri curata. Rwose. Nta niyo 500. Mbese je mwamaganje mwabantu mwe mwigenda we. Nta niyo 500 y'imodoka. Muze mwamaganje. Wazi wakagabo. Reba nababwiye. Ntabwo umuntu ari ikindi. Uyu mugore kwa kintu yijyayeho ntabwo amafaranga arayafite ari kujya mu mfuka. Ngoro nagire vuba mukorane ibintu. Ngo ni mumvuge muri ko nyafite. Cyo mukorane ibintu ibako. Ese amafaranga bayaguhaye ubu izirangira zose twagiye buriya ari kwirukanka agiye nk'ikiwiji ayata mu nzira. Nawe kutari kumubwira ngo ayaguhe ngono. Umva rero ndi kubona muri gutinza ibintu byanyu kandi mfite ibyo ngiye. Sisko yabaye Sisko kandi muri kumutinya se yababyaye. Ubwo mushatse ko kwayikwira tugurishije. Bwareba izi mizigo zose nikoreye. Biriya bikoresho byose byibirimo tubihebye turabaye. Jewe muraba ntabwo bindeba ubwo reka nigende. Musubireyo mubaze uriya mugore niba agatorerwe muri sa. Kubera mwakasha mu mufuka yatoraguye gute? Ubwaho muraba rero ntabwo bindeba ubwo njewe munyishura yanje nigendeye duhenda no kuvunika. Agasigara fa. Ubu wamuginga twatugeze muri gare kugira uko. Nyine mubanza munyishura bwa mbere nose ko muzanyemo imiti ugararo. Twavuganye 1000 kugera muri gare. None hano ni muri gare. Nose mumanza mube mubaye hasi ugende kubera yuko mu vanze yasenye tugera no muri gare. Abashatse bintu si mwabe bohanye. Reba amatora. Karakarabana no kugakubita. None mwebwe mwamweta muri kureba mumeze nk'ibintu. Ndari gutembera mu nda naho mwe bari gusohoka. Ibi bintu turabigenza gute? Ubu cyangwa utageze muri gare. Kakaga. Nyanya kabwira mwerekana none ninzo mwana y'umuriro umuntu arabaye. Mwese ngo turabigenza gutema. Tutari kuvuga. Je none rwose murabuze icyo mvuga. Ukubiswe n'ikoma ntacyo akoma. Barasinzi niyo ndi buriya ntabwo ndi hano. Ubugogo wayataye. None se ntiturasubirayo. Inzu twayitanze. Amafaranga garagiye kandi wabona uriya mugore y'agatorerwa bati muri saro. Muri saro se amafaranga. None se umufuka ngo watoraguye muri saro. Ubu si koko turabigenza dute? Ndagi dukora iki kakabwa? None dukora iki? Ubwo rero nje umwanzuro ndi kubona. Ntabwo turara kugumuhanda. Ntiturasubirayo. Ntabwo turara gucumbika. Ubwo tugende n'amaguru. Imana nidufasha turi. Tugende nitugerayo tuzagurisha ino radiyo wenda yo bazaduha niyo tuzarira muri icyo cyumweru. None tuzaryama kuki? None kuryama muzaje muri ko mwavugaga se ntabwo tatuyigurisha mujaja murarara. Tuziyaranja ntitubona aho kurara. Abafunzwe barasasa. Reba bagenzi bari kutunyura bakibaza icyabaye. Abantu twari dufite inzu nziza nirebagamo nkasokoza ndi kwireba singure miruware nkagira uti. Ibyo byose muri kuvuga ni iby'ubusa. Cyaba nanjye ndamuyaga akabage n'iradiyo namwe se. Yewe ijambo rya nyuma nababwiye. Mureke turusome twe twishigishe. Oya bari byasumunye. Atari nkabe ngo muri gupanga imipango ngo tugurisha tuje i Kigali. Mugezeyo. Noneho mugezeyo. Nyine tunyerere amaguru tunyerere. Si ukubyara ni ugukora umuntu. Muhaguruke tunyende n'amaguru. Tugende.